Apu, abagabo b'iyi minsi ku bagore b'abandi bimeze nk'imbwa zisaka ibisasu. Ubwo nk'ubwo uri guhunahuna umugore w'abandi, nawe utamutaye mu rugo. Gatetero, ukubita itama muri supago. Kuva ryari umuntu ari kureba imvuvu mu mutwe w'umuntu ukavuga ngo arimo arahunahuna? Kuva ryari se ujya kureba ukarebesha amazuru? None Yesu uko yaciye ku mumyi, mumyi ikamubwira turangize Yesu umwana w'Imana, yabwiwe n'iki ko ari Yesu kandi mumyi itabona? Humuka papa. Mekanye ntuzabura mu rwagwa. Inzoga ni nziza, ituma ijyana ziyagura mura. Gatuma kanjye ntuzaburamo inzoga. Mbe wundi ibi ni ikira gacuma kanjye ntuzabura mutwarwa. Inzoga ni nziza ni ukuri, ewe uratanywa inzoga ni ukuri yaragowe. Gacuma kanjye ntuzabura mu rwagwa. Gacuma kanjye ntuzabura mu rwagwa. Kureba niba wa musaza ahora mu ndirimbo imwe gusa. Gacuma kanjye ntuzabura mu rwagwa. Uyu musaza. Ni abana bereka iyo umuntu yanyweye urwarwa, nkunda indirimbo zizamuka buri kanya. Ariko muzehe wajya ugabanya kunywa inzoga, uvuga ko zizakwica. Gacuma kanjye ntuzabura mu rwagwa. Uyu musaza uramuvugaho iki? Umusaza rero ndabona yikorera mu ndirimbo imwe yonyine. Muzehe, mu rugo se ni hehe? Mu rugo utaha hehe? Hafi iwanjye ni hariya hepfo. Ko waharenze se wavuze wajyaga abaturage ko warenze mu nzu iwawe? Habura amasegonda make nkugereyo. Eh? Amasegonda make nkugereyo. Waharenze banywereye mu kahe kabari? Ko kwa Rudomo. Kaba hehe? Kaba hehe? Kaba muri Sudani y'Epfo. Ukarebe mwana. Indirimbo uririmba n'urwego ruzigutera cyangwa ni impano ufite? Oya da, uriyo rwarwa, urwagwa ni nk'amavuta y'umutima. Eh, warunyweye ahorana amahoro mu mutima. Leta. Niyo mpamvu Ni ukuri kw'Imana. Niyo mpamvu uhora urinda umutima wawe, uririmba buri munsi. Niyo mpamvu umutima wawe uhora uririmba buri munsi. Umutima wanjye uhora unezerewe buri munsi. Indirimbo uririmba n'urwego ruzigutera cyangwa ni impano ufite? Buriya rero mwana, urwarwa buri ni nk'amavuta y'umutima, uwarunyweye ahorana amahoro mu mutima. Eh, niyo mpamvu uhora uririmba buri munsi. Ahandi hantu impano ngira nayo ni impano karemano ngiraga n'urwarwa. Reka da. Ni ukuri kw'Imana da. Ariko se sogokuru, izi mpano muzishyira hehe? Iyi ngiyi ni umuhungu wanjye yayikuye i Buruseli, arambwira ati iyi ngiyi nitwibanire. Ubu ngubu nyimaranye imyaka 100. Kandi ngiye ifite 36, 36, 75. Ingofero se? Ingofero yoyo kuko ifite imyaka se Ahubwo niwe wakabaye ubizi wamubyaye. Papa wawe niyo yayimpaye, nabwo niwe yayinguriye tukiri abasore, tukiri hariya za Norvege na za Canada. Ni ukuri. Nibyo. Ndetse mwamwaye mugiye hehe? Twe tujya imbere hano. Sorry gatoya. Akagure n'amata. Umva iyo misuzi, wamugurira amata afite imisuzi imeze gutyo? Mama we, murabyumva n'amata. Afande, afande, ni njye uguhamagaye. Uyu muhungu yaguye muri rigore. Kunkumura murebe ya. Reba neza fadi. Ni muzima. Ariko yameraga irindazi. Yatangiye kubarya. Tugiye ahangaha dusanga yagaramye ahangaha sinzi ikintu. Ariko ni hano inzoga yanywaga yashyize hera. Dore ngikiriya. Muze wayikuruye wa. Ni inzoga zamugize se cyangwa ni mwebwe? Dore ngibi ibintu twasanze arimo Ni magwingi. Dore ni za zindi kwa Rurangwa benga. Ako menya yaka. Nibyo kwa Rurangwa. Ariko afite imisuzi ahangaha nimba yariye n'amagi simbi. Kumva uwo mwuka, umva uwo mwuka. Papa. Rebesha hirya. Umva papa, reka nkubwire. Isusa ari hirya. Ariko nzanira ya pantaro mwana namba. Papa. Mumuhagurutse, mumuhagurutse. Mumuhagurutse nawe ube. Muhagurutse. Muze mfashe. Kiremereye. Ahandi ahandi. Ahandi. Ca bugufi tuza. Ahandi. Ca bugufi nyama. Ahandi. Ca bugufi. Munzamu. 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 Munzamu.